aramubwira ngo ngo jewe ngo ndibeyura, ngo nibeyuraga imbere y'Uwiteka Imana ya Isirayeli yansumbishije so n'abasaza bawe ikangira umwami wa Isirayeli. Ngo kandi ibyo uvuga ngo nibeyuye, ngo noneho ngiye kukwereka ngo nzarushaho kwibeyura, ngo ntiwari wambona ahubwo, ngo kandi abo baje n'abagaragu uvuga ngo bazarushaho kunyubaha. Agomba kuba yarahise asohoka arigendera, kuko Bibiliya iratubwira ngo Mikali abingumba arinda apfa. Rero hari ijambo rifurizinga umugabo neza muri psychology, baravuga ngo hari ijambo ry'emasculating umugabo, mbese rimukamuramo ubugabo bwe bwose agahinduka igishushumbwe. Ijambo ripfobya ryose. Umugabo umwe yarambwiye hirya mu kindi gihugu ngo umugore wanjye ngo ashobora kukwica ataguteye icyuma. Ngo ndaza nagera mu rugo nkamubwira ngo yifasha atya, ngo akandeba, ngo yarangiza akazunguza umutwe akavuga ngo ngwino ngiye kukugagaburira, ati nkarara ubusa. Can you imagine umuntu akoze ikintu nk'icyo niyo wamurega muri RIB ntabwo byamufata, kuko nta jambo yavuze, nta kintu yakoze, ariko yakwishe, yagusuzuguye, mbese akugeza ahantu n'ibyo uvuga byose akwereka ko umudamu yigeze gusuzugura umugabo. Turi ahantu muri counseling, ngeze aho barigiye umucishije, nawe se madamu, niba ushobora kubwira umugabo wawe gutya turi kumwe, iyo muri mwenyine umubwira ute? Umugore upfobya umugabo, sibyo? Niyo mpamvu hariya batubwiye ngo utwo kurya duke turimo amahoro turuta ibyo kurya byinshi birimo intonganya. Ibyo byose Salomo abisubiramo cyane. Murebe 21 umurongo w'9, aravuga ngo kuba ku gakinga k'urusenge. Urabona mu rusengero hano, reka nkoresha image mushobora kumva, ngo aho kugira ngo wicare kuri alitari, ngo wajya kwicare hariya hejuru kuri balkoni. Kuba mu gakinga k'urusenge biruta kubana n'umugore w'ingare mu nzu y'inyumba, aho kuba mu nzu ya kadastre wajya kwibera kuri balko ubana n'umugore w'ingare. Umugore nyine wa wundi ugamika ijosi. Ubwo mwatangiye kumva type y'abagore batari pleasing ku bagabo. Hari abagore b'ingare, kandi ikibazo dufite muri no minsi barimo barabigisha kwihagararaho, ukaba ingare, ugahagarara mu nzu ukabwira umugabo ngo umva ati ngo nkubwire ngo ushobora kwihahira nanjye nkihahira, ati ngo nakwicumbikira nawe ukicumbikira, ngo ntacyo nkangisha. Ubwo umugabo wabarangije neza kumuhindura bure umugore w'ingare. Noneho Salomo akavuga ngo kugira ngo bane n'umugore nk'uwo wakujya kwisasira hariya kuri balko akaba ari hurara. Umva noneho nta nubwo no kuri balko, kuko iyo hagiye ashobora kugukurikirayo, ahubwo aravuga toya kuri balko ni hafi. Mujye ku murongo wa 19 w'icyo gice, aravuga ngo kwibera ku gasozi kadatuwe biruta kubana n'umugore w'umwaga utera intonganya, ahubwo noneho ukigira akanyarira. Hari abagabo benshi bajya gusenga kubera ko akigira akanyarira kubera ko yasize mu rugo umuriro watse. Ibi rero dushobora kubiseka, ariko reka ngende mbaha ingero. Umugabo umwe yarambwiraga ati jewe ati ndongora umugore wanjye sinanywaga itabi sinanywaga inzoga, atari ku bungubu iyo ntekereje gutaha mvuye ku kazi. Erega bya bindi bakubwira ngo abakozi benshi ngo bajya batekereza no kwiyahura, nizo ngo zimeze nabi ziba zifitemo uruhare. Arambwira ati iyo ntekereje ko ngiye gutaha, ati mpita ndwara umutwe nkayitera mu kabari, ati rimwe na rimwe nkararayo, ati nkakaraba mu gitondo nsubira ku kazi ntagiye mu rugo. Kubera iki? Aho kubana n'umugore w'intonganya wakwibera ku gasozi kadatuwe. Hari abantu bagorobereza mu kabari kubera ko waba umuriro waka. Yego bashobora kuba barabigizemo uruhare,
kuko rega izi ngero ni ingero zifatika. Kanseringi umugabo n'umugore, umugabo afite inshoreke, umugore afite amahane. Umugore akambwira ati tekereza, ati ngaho mubaze. Umugabo akambwira ati nta kuntu ntagira inshoreke, ati uyu mugore agira amahane. Umugore nawe akambwira ati mubaze niba ayo mahane narayagiraga mbere yuko agira inshoreke. Urubanza ntirwananiye kuruca. Kabwira umugabo ni se waretse iyo nshoreke, atoya nimara kureka inshoreke yanjye se ntareke amahane. Ati ubundi yazamuye amahane muhungire ku nshoreke. Ati none ndeke inshoreke yanjye rero hanyuma nimara kuyireka, ati nazamura amahane nzajya mpungira hehe. Mwanyirije urwo rubanza. Bose nkababwira nti se wabanje ukagabanya amahane wenda ko inshoreke yayireka toya. Ati ikindi amahane n'iriya nshoreke. Sawa byaranze. Rero byari byinshi natwe bitunanira nuko twirarira. Hanyuma reka turangirize kuri uyu mugani 27 umurongo wa 15 nawe uvuga nk'ibyo, hanyuma twimuke tujye mu biri positive. 27 umurongo wa 15, umunsi w'imvura nyinshi. Umunsi w'imvura nyinshi y'urujojo rudahita, n'umugore w'ingara uvuga urudaca birahwanye. Ushaka kumubuza ntingo kubuza umuyaga, azamufata nyerera nk'amavuta. Ushaka kumubuza gusakuza, aturambuza kuvuga, tigewe ndavuga. Ushaka kumubuza ngo ntingo kubuza umuyaga guhuha. Nabonye abagabo banyagiwe muri nabizi muzajya mubabona bamwe banyagirwa ngo bene uwo mugore ngo ameze nk'imvura y'urujoje idahita. Umugabo akanyagirwa wajya kwibaza icyamukonjesheje, uyu muntu ko twajyaga tubona ashabutse, nawe neza ukabona aragenda konja ntumenye ko aranyagirwa. None bene data bakundwa, ntimuzagaragare muri iyo kategori, kandi niwajya kugira n'uduhane two kwihagararaho. Uyu munsi ururimi rwawe rushyireho akaborose, ntirugahande nk'urw'imbogo. Kwego twavukiye hafi y'ishyamba bajyaga tubwira ngo imbogo ngo igira ururimi ruhanda ngo yikurigase ngo uruhu ruvaho. Sinzi niba ari byo cyangwa babeshya, wenda wa Pastor Zedi baturanye nazo kundusha bambwira. Ariko hari abantu bafite ururimi nk'urw'imbogo. Kubita umugabo neza neza. Uyu munsi muri kindi mituzoze tuzitunganye, tugabanye ubukana. Icya gatatu cy'umugore udakwiriye. Imigani 12 umurongo wa 4 niho nsoreje. Sinde namuvugeho byinshi kuko niwe udutransitinga tujya muri positive. 12 umurongo wa 4 baravuga ngo umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba. I like this. Umugore w'ingeso nziza abera umugabo we ikamba, ariko ukoze isoni ni nk'ikimungu kiri mu magufwa ye. Umugore ukoze isoni rero ni wa wundi ufite biriya byose, usambana, utongana, ariko cyane cyane unasinda. Uzi kubona umugore wasinze bavuga ngo uriya ni wa mugore wa kanaka. Umugabo isoni zikamukora. Noneho baratubwira ngo bimera nk'ikimungu kiri mu magufwa. Umugabo agaciro ke kakaba katakaye. Duhereye kuri ibi ngibi rero, umugore w'ingeso nziza azaba ateye ate? Duhereye kuri bya bindi batubwiraga ngo umugore ngo agandukire umugabo we, nuganduka uzirinda intonganya. Hari ibintu abapasitori bajya bigisha jewe ntemera cyane, muzabyumva kenshi bavuga ngo umugore ngo yagiye kwa pasitori ngo amugira inama, ngo aravuga ati ngiye kuguha umuti uvura amahane mu rugo. Ngo aragenda yihina mu nzu ngo azana icupa ririmo amazi, aramubwira ngo nubona umugabo azanye ubukaka n'ubukana ngo ujye usoma kuri uyu muti ujundike. Ukawujundika ufite umugabo ufite amahane, azagukubita amazi uyacire. Kiranjindirana. Ariko Bibiliya iravuga ngo ijambo ryiza riturisha uburakari. Ntabwo guceceka ari umuti. Ijambo ryiza riturisha uburakari. Byoroshye nko gutuza, nawe ntuzamura ijwi. Ukabona ati se sheri byagenze bite ko mbona
kutameze neza. Nutuza gakeya akazamurijwe ukarimanura ku nshuro ya 4 uzumva nirye ryakurikiye, kuko burya amajwi arenderanya. Iyo umuntu azamuye ijwi wowe ukarimanura, nyuma y'umwanya mutoya nawe araceceka. Nigeze gukorana n'umudirectrice wadutegekaga, niho nigiye iyi strategy. Yari umuntu nyine nawe uvumbuka vuba, ariko nanjye kubera ko niyizi mvumbuka kandi yari umuyobozi wanjye, imvura yatangira kugwa nkifata gutya. Burya jewe iyo ndi buceceke hari ukuntu nuzambona turi nko mu nama, uretse ko ntakijya muri nyinshi, ukabona nifashe gutya, uzamenye ko burya mba nambaye agapfukamunwa. Iyo nama nzayivamo ntavuze kuko umunwa nawe ufunze. Rero iyo nabona gatangiye kuzamura amajwi, twashoboraga guhagararana muri koridoro cyangwa muri ntuza imbere. Hari ikibuga cyabaga imbere ya biro yacu na biro ye, zararebanaga, biro y'abarimu na biro ye. Noneho yatangira kuntonganya nkifata gutya, cyane cyane ko rimwe na rimwe yabaga ntandenganya bitandeba nkifatanya. Noneho umunsi umwe aravuga nkamubwira nti nabyumvise, agakomeza akavuga nti nabyo nabyumvise. Aheza ngo ariko uri ibuye cyangwa uri igiti, ngo umuntu arakubwira ntusubize. Ntabwo ariko masere nagusubizaga, cyo nari ndimo kumva ibyo umbwira, kuko icyo gihe ijwi riramanuka. Ariko cyose icyo tugiye kwiga, reka noneho turebe umugore mwiza w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba. Donc atuma umugabo w'imbese aba proud. Umugore utera umugabo, ubera umugabo ikamba abasate. Nanone biri mu Migani igice cya 31, uko Salomo yanditse ibitameze neza ni nako yanditse n'ibimeze neza. Nubwo aya magambo atari Salomo wayavuze, ariko aya yarimo ari mu gitabo cy'Imigani, kandi igitabo cy'Imigani bakitirira Salomo. Umurongo wa 10, mwese ndashima Imana cyane kubw'uyu mugoroba tugiye gufatanya ijambo ry'Imana. Nahoze mbabwira ejo ngo ngira ngo ibyo ndi bwigisha uyu munsi nari kuba nabihaye madamu akaba ari we byigisha, ariko ubwo ari jewe uri kuri gahunda reka ari jewe byigisha nyine nkuko bimeze, kuko uyu munsi tugiye kureba ingeso z'umugore cyangwa imico cyangwa imikorere cyangwa inshingano z'umugore zifasha kubaka urugo. Haleluya. Ariko mbere yuko twinjira muri iyo nyigisho, reka mbanze mpera inyuma. Nahoze mbitekereza ejo, hari abantu twaganiraga dusohotse hanze, nza gutekereza nsanga rimwe na rimwe hari ikintu twibagiwe. Iyo dukoze igiterane cy'abubatsi ngo mu rusengero, hari assumption, mbese gutekereza duheraho, ariko kenshi kuba kutariko. Ibi turimo kwiga ni iby'abantu bemeye kwinjira mu mahame y'ubwami bw'Imana. Haleluya. Kubera yuko hari ibintu dusaba abantu ukababwira ngo ibi ngibi ntibyemewe, kandi si abamo imubwira ngo ahubwo ibyo nibyo biranga umugabo. Ukaza ukabwira abantu uti ubundi umugabo ufite Yesu nk'umwami akaba umutware w'urugo rwe, ahora iteka ryose azi neza yuko afite undi umuri hejuru umutegeka. Ibi rero iteka ryose kutibutsa abakristo ko twe dukorera muri kingdom principles, amahame y'ubwami bw'Imana. Kandi amahame y'ubwami bw'Imana ntabwo agenga abantu bose. Mwari mubizi, amahame y'ubwami bw'Imana ntagenga abantu bose, agenga gusa abemeye Kristo nk'umucunguzi n'umwami. Ufasha umurundi ukamubwira ngo agendere kuri constitution y'u Rwanda, yakubwira ati ariko jewe ndi umurundi, nubwo ndi mu Rwanda, ariko aya mategeko yanyu jewe ntamfata, ndi umushyitsi. Nsigaye rero ngira ubwoba yuko abantu benshi n'abashyitsi ku masezerano n'amategeko n'amateka y'Imana. Noneho twe tukicara tukababwira ibintu, abantu bakubwira ati ariko igihe mwakavugiye
ko nta musaruro bitanga. Ahubwo narwo impamvu narayimenye, turimo turafata abarundi tukabasaba kugendera ku mategeko y'u Rwanda. Sinzi niba mwumva icyo nshatse kuvuga. Turimo turafata abantu batakiriye Kristo nk'umucunguzi n'umwami ngo bemere kugendera ku mahame ya Bibiliya. None ukababwira ngo ariko ngo Imana iravuga, akabwira ibyo bintu by'Imana muvuga. Jewe ndi umunyedini. Idini wigeze kumva ivuga? Murambipfa n'abangilikani binywera inzoga, bikorera ibinabiriya. Kandi twebwe turabangilikani. Ahubwo ni se sawa, noneho narabisobanukiwe. Ubu natandukanije abangilikani n'abakristo. Bakiriye Kristo nk'umucunguzi n'umwami, bagendera ku mahame ye. Kuko abantu bari hanze hariya utarakiriye Kristo nk'umucunguzi n'umwami, iby'isi imwemerera arabyemerewe. Yemerewe kudivorusa. Abantu sinzi abantu bigeze kumbaza ndavuga nti ntabwo abarokore babiri bashobora kudivorusa. Ngo ariko ngo baradivorusa, ngawe no. Nubona abarokore babiri barimo gutandukana, swati bombi baba barabivuyemo cyangwa umwe muri bo yarabivuyemo, urimo gutera umucanga ku kirahuri, ntibishobora gukunda. Ubundi niba bomba ari abarokore, ni ukuvuga ngo bari mu mahame y'ubwami bw'Imana. Hari ibyo babuzwa ntibabikore, hari ibyo bategekwa bakabikora. Gutandukana biri mu byo babuzwa. Halo, umuntu araza akakubwira ngo ndimo ndasengera divorce, nkabwira ngo wayihoreye, ubwo uyishaka wagiye ukayikora. Ntuzajye kubaza Imana kukwemerera ibyo yakubujije. Muranyumva neza? Ntuzajye kubaza Imana kukwemerera ibyo yakubujije, kuko ntijya hinduka. Uko yari iri imbere na mbere niko izahora iteka ryose. Nujya gusambana ntuzabisengere ngo Mana ngo ariko ndinde, ngo ibingibi ngo ntibimviremo ingaruka, ngo sintere inda. Ntabwo Imana ibishinzwe. Utera inda nyine uzatera inda, nurwara sida uzayirwara. Hari inyigisho zimwe na zimwe zisigaye ziha abantu uburenganzira ngo bwo gukora ibyaha, kuko ngo Yesu yabirihiriye. Nkababwira nti sawa, nimwikomereze, muzasaruramo ingaruka zabyo. Ko twe turi mu buntu busaze, ngo n'ibyaha nakora byararihiriwe. Nkababwira nti sawa. Ntigeze kubibwira umusore umwe hano, nawe yari yaragiye muri iyo nyirambwe, ati ubu ngubu ugiyewe niyo ukoze icyaha tinumva nta mutima uncira urubanza. Ni kubera iki? Kuko amaraso ya Yesu byose yarabirihiriye. Navuga nenga nkwereke ko bigenda. Mura mu mufuka nkuramo amafaranga, navuga nti aya mafaranga ngiye kuguha ndi sûr yuko ushobora kubona indaya musambana hano muri koridoro. Genda ujyeyo ubaririze irwaye sida, usambane nayo uyishyure. Nutarwara sida ngo nukuri mu buntu bw'Imana uzaza umbwire. Kuko igituma Imana itubuza gukora ibyaha nuko bitugiraho ingaruka. Nitwe dufite inyungu mu kudakora ibyaha. Rero nibi turimo kwiga byo kugarura ingo zacu muri Edeni, nitwe dufite inyungu mu kubaka ingo nziza. Mpora mbibaza abagabo n'abagore, kuki wakwiyubakira umuriro utazima ukawuturamo kandi Imana yaragennye uburyo dushobora kubaka ijuru tukarigumamo? Halo, ukabwira umugabo ngo kugira ngo ube umugabo mwiza ugomba gusa na Yesu, ukoroha nka Yesu. Ariko ngo twebwe umuco wacu tubwira ko umugabo agomba kugangarara nk'inkingi y'icyuma. Ariko ntabwo ariko Yesu ameze, ntabwo usa na Yesu. Ngo ariko ngo siko umuco wacu tubwira. Yesu akakubwira ati ngaho hitamo noneho, niba uzagendera ku muco wa gakondo cyangwa uzagendera ku mahame y'ino si turimo, cyangwa uzagendera ku mahame y'Uwiteka Imana yacu. Nibyo twarebaga ejo. Uko mubona rero isi irimo gutera abagabo kugenda ukundi, niko itoroheye n'abagore. Kuko buriya Satani iyo atisha urugo ahereye ku mugabo, arwica ahereye ku mugore.
kuko icyo akeneye ni kimwe gusa, ni umupagani umwe. Muranyumva neza? Icyo akeneye ni umupagani umwe, kandi ashobora kuba ari wowe cyangwa jyewe. Umupagani umwe arahagije kugira ngo urugo rusenyuke. Nta nubwo ari n'umupagani mubi cyane, oya, akaha kamwe, reka nkagire gato, akaha kamwe karahagije kugira ngo urugo rube rubi. Mwari mubizi? Akaha kamwe tu. Narabibabwiye ku munsi wa mbere, mbabwira nti akabuye gatoya kari mu nkweto gashobora kukwicira urugendo, ukakagenderaho ubyumva kakurya, ukakagenderaho ubyumva kakurya. Waza gukuramo inkweto ugasanga kagutoye mu gatsinsino kakabyimba, ukamara ibyumweru utabasha kwambara inkweto kubera akabuye gatoya wagendeyeho. Utubuye mufite turangana iki? Muri iyi minsi turimo kwiga utubuye mwabonye ni utuye wagakuye mu nkweto zawe hakiri kare, kandi urakazi. Reka nkubwire ukuntu ushobora kukamenya. Nubona ikintu ujya ukora kikiritete, kikarakaza umugore wawe cyangwa kikamuriza, kikababaza umugabo wawe, kikamubyimbisha amazuru, ushobora kukita gatoya ariko gashobora kugusenyera. Kandi muri ino minsi utwo tubuye dutoya ni tw'isi irimo kugenda itubwira ko ntacyo dutwaye. Hari icyo bitwaye se kureba utuntu kuri telefone? Yigeze kubwira umuntu umwe muri Amerika, hari ibintu bakoraga kuri telefone akamwita, ariko se ibi byo hari icyo bitwaye? Ubu ngubu mwari buzi ubusambanyi virtuel, ati ubusi abantu bakoze nk'ibi ngibi hari icyo biba bitwaye? Ndababwira nikakubaza ikibazo kigufasha kubyumva neza. Ibi ngibi ubimbwiye kuko nawe ubifiteho ikibazo, ariko yari umurokore mwiza. Nuko gusa yambazaga niba hari icyo bitwaye, kuko abantu bari baramwemeje ko ntacyo bitwaye. Ndababwira nti ibi ngibi ushobora kubikora nkureba, atoye. Niba udashobora kubikora nkureba, utinyuka ute kubikora Yesu akureba? Kingdom mindset. Ariko ntabwo ari byo twigiye umunsi. Iyo yari introduction ntoya, nahoze nsoma utuntu twinshi mba naranditse ahantu. Reka ntangirire kuri kamwe, ngo umwana yabajije se, aramubwira ati, papa, how much does it cost to get married? Ngo bitwara igiciro kingana iki ngo umuntu arongore? How much does it cost to get married? Hanyuma ngo I don't know, son, but I'm still paying for it. Ntabwo nzi icyo bisaba, ariko kuva aho nabikoreye sindarangiza kwishyura umwenda wabyo. How much does it cost to get married? Ibyo abumva inkuru y'Icyongereza nibo bashobora kubikacinga neza. Reka mbaha kandi ngo babajije umugore, nako kari mu Cyongereza, aren't you wearing your wedding ring on the wrong finger? Ngo iyo mpeta ntiwaba uyambaye ku rutoki rutari rwo? Ngo yes. Ngo I married the wrong man. Ntabwo iyi mpeta nayambaye ku rutoki rutari rwo, ahubwo narongoye umugabo utari we. Nibeshye. Ntabwo nibeshye, ubwo mbishyize mu Kinyarwanda cyiza nk'umuntu uzi indimi zombi. Ngo baramubajije ngo ariko mada, ntabwo waba wibeshye mu buryo wambaye iyo mpeta? Atoya, ati nibeshye umunsi nayambaye. Yari yashyize mu rutoki rutari rwo. Hanyuma ngo umugabo yashyize publicité mu kinyamakuru, aravuga ngo wife wanted. Ngo mu gitondo muri nimero yakurikiyeho, umunsi ukurikiyeho, ngo abagabo 100 baramubwira ngo can you come and pick up mine?
ngo yari yanditse aravuga ngo ndifuza ndashaka umugore, ngo abagabo 100 baramusubiza ati wazaje ukangiza uwo mfite hano. Buriya ukuri gushirira mu biganiro, nimwumva ibintu nk'ibi ngibi baba byandika, ariko ni ku isi irimo kugenda isa nitesha agaciro ko gushaka no kubaka. Muzareba inzenya nyinshi basigaye bazirunda ridicule, nta nubwo ari n'inzenya, gukwena gukoba, basigaye bazirunda top of the list y'abantu ubungubu. Muzumve no mu makinamico, muzarebe no kuri YouTube, abantu ba mbere barimo gushyirwa mu giseko na pastori n'abambaye kola. Ridicule kubera iki? Kubatesha agaciro. Aba kabiri bakurikiyeho, second on the list, abakobwa n'abahungu badasambana. Hari abantu ngo bari like dinosaurs. Za dinosaurs ni bya bisimba bya kera byacitse. Iyo umukobwa avuze ko adasambana bavuga ngo dinosaur club. Rwose ni bese ni nta bantu b'imisazira ba kera. Nigeze kuganira n'abajene bamwe, sinzi ibintu nababwiraga, babwira ukuntu abahungu bose bifuza kurongora abakobwa bataryamanye n'abahungu. Barambwiraga ariko pastor, ngo ibyo nibyo mu gihe cyanyu, ngo ubu ngubu ngo virginity is an obsolete concept, ngo mbese ngo ubusugi ngo ni igitekerezo gishaje. Ariko abakwirakwiza bene ibyo bitekerezo nuko baba barimo buhoro buhoro kugenda bamunga ikintu cyitwa kugendera ku mahame y'Imana. Ikintu kibabaje nuko bimwe muri ibyo mbabwira bibwirwa n'abantu basenga. Kandi pastor, uri ibintu byo kubisugi si ibintu bishaje. Ariko believe me or not, mubyemera cyangwa mutabyemera, abahungu benshi umubwiye ngo uyu mukobwa yaryamanye n'abahungu 10, abenshi ntibazamurongora. Kuko nubwo imico ihinduka, imitima y'abantu iracyari yayindi. 3 bya 4 by'ingo zirimo gusenyuka, zirasenywa swati nuko umugabo ari umusambanyi cyangwa umugore ari umusambanyi. Kuki se zisenyuka kandi abantu bakubwira ko ntacyo bitwaye? Nuko imitima yacu itahindutse. Turacyashaka abagore b'umutima, turacyashaka abagabo bifata. Kandi abo ngabo baboneka hehe? In the kingdom of God, mu bwami bw'Imana. Ariko abanyakuri, umusore umwe yarambwiye ati nta mukobwa muzima ukibamo. Ndabyemera, ni kubera ko ahuba nta bazima bahaba. Ariko giye wahomba barahari. Kubera iki? Mu bwami bw'Imana haba abakobwa bazima. Kubera iki? Na Bibiliya niko ivuga, iravuga ngo ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu. Niba uba mu byaha, n'Imana ivuga ko upfuye. So umuhungu nakubwira ngo nta mukobwa muzima ukibaho, ngiye namubwira ni nyamara ibyo uvuze ni ukuri. Kuko mu isi yawe nta bakobwa bazima bakibayo, ariko mu isi yanjye jewe barahari. Ariko nuko njya mbavugira mukankoza isoni, ndabogeza mwarangiza mukansebye. Reka twigire mu mico y'abagore. Reka dufate Bibiliya zacu mu Efeso, niho twahereye tuvuga ku bagabo, ni naho ndi buhere mvuga ku bagore. Abefeso ibice 5 turasoma imirongo 3 gusa ivuga ku bagore. Iravuga ngo bagore mugandukire abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nkuko Kristo ari umutwe w'itorero ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nkuko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Aha, nongere nshimangire, murabizi muri no minsi kimwe mu bintu, imwe mu mahame arimo gukubitwa inyundo ya kinubi n'amatindo n'ibindi byose bishobora kurandura, ni konsepte y'uko umugore ari umufasha. Ni konsepte y'uko ni ihame y'uko umugabo ari umutwe. Ku isi yose barimo bago no kuki umugabo yaba umutwe. Ariko ninde wigeze kubwira ko kuba umutwe bivuga gusumba izindi ngingo z'umubiri? Izo ni inshingano. Umutwe ufite inshingano. Uyu mutwe wanjye
igifu gikoze rebellion kikanga kurya, kikanga gusyana ko ibyamenyo yari n'umunwa byariye. Igifu gikoze rebellion kikifunga, umutwe uhita urwara. Siko bimeze. Umutima ufashe icyemezo ugakora rebellion, icyambere gipfa n'umutwe. Bari mubizi. Muzarebe iyo wiyirije ubusa ujya kugeza nimugoroba, icyambere kirwara niki? Umutwe. Umutwe uri dependent ku zindi ngingo. Kuvuga ngo umugabo ni umutwe ntibivuga yuko ari we kamara. Ariko icyo gihe ndimo kwivugira nuko iri hame ibi tumaze gusoma bikora, byumvikana, bimenyekana neza iyo tugumye muri territory y'ubwami bw'Imana. Iyo ugiye hanze yayo kinubi iragutegereje. Uzavuge ko umugore ari umufasha bazakubwira ngo ntabwo turi abayede maso. Nta nubwo Imana yigeze ivuga ko umugore ari umuyede. Umufasha muri Bibiliya ntabwo ari umuyede, ni umuntu mureshya vis-a-vis. Muri original nicyo bivuga, ni ukuvuga ngo uyu ni umuntu umeze nkanjye ariko utari jyewe. Murabyumva neza? Niyo mpamvu Adamu avuga ngo wazitwa umugore, yaravuze ngo azitwa Isha kuko avuye muri Isha. Ni ukuvuga ngo azitwa umuntu kazi, ni umuntu kimwe nanjye ariko dutandukanye. Umugore rero iyo bavuze ngo ni umuyede, ni ukuvuga ngo ni umuntu ndeba nkamwibonamo akamera nkanjye kandi atari jyewe. Sinzi niba mushobora kubyumva, ariko jyewe mbitekereje ndabyumva, cyane cyane iyo giye mu rugo urabyumva. Umugore mwaganiriye akakubwira ibitekerezo byo, ukamubwira ibyawe, mukaganira mukabicoca, hakavamo igitekerezo cya gatatu kitari cyawe n'ikibe n'ike, aguhindukira umufasha, aguhindukira pano, indorerwamo ureberamo kugira ngo uranumve niba n'ibitekerezo byawe bifite umumaro. Sinzi niba mubisingira ngo ariko umugore agandukira umugabo kubera iki? Iryo ni irindi hame ryo mu bwami bw'Imana, kandi uzanabibona n'ubundi ni loi naturelle. Nta institution ijya igira imitwe ibiri. Nta hantu na hamwe, nta gihugu ndumva gifite abaperezida babiri. Mu Busuwisi bajya ibihe umukuru wa kanto imwe akayobora umwaka umwe, undi mwaka wo mu yindi kanto akayobora, ariko nta na rimwe bashobora kuyobora bombi icyarimwe. Nta nyamaswa ndabona ifite imitwe ibiri. Niba mwarayibonye muzayindangire. Ibintu byose Imana yaremye bigira umutwe umwe, ariko ntibivuga ko umutwe usumba izindi ngingo. Hano rero bakatubwira ngo umugore yubaha umugabo we, ariko umugabo uzubahwa ni wa wundi twarebye ejo. Abataraje ejo muze kujya kubishaka kuri YouTube, sindi bubigarukeho. Uyu munsi ndibanda ku bagore, sibyo? Abagore rero babamo amakategori nkuko twabibonye no ku bagabo, ariko umunsi by'abagore ndabitandukanya cyane, kuko mu itangiriro Imana iri mu mugore yamuremye for a purpose. Yari ifite umugambi, yari ifite intego. Yitegereje umugabo yicaye ari wenyine, kandi yiriranwaga n'Imana ndetse bagakorana. Imana irabirebera avuga ngo mva uyu mugabo nubwo niriranwa nawe tugakorana, ariko iyo atashye nimugoroba sinshobora kumwuzuza ngo anezerwe. Si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka tumuremere umufasha umukwiriye. Ndagira ngo mpere kuri icyo kintu cy'umufasha umukwiriye. Ikosa twese dukora, njya mbyigisha hano nkabwira ngo buriya kurongora ni nko kujya muri atelier de couture, aho badoda imyenda kwa tailor. Ntabwo Imana igiduha costume prêt-à-porter, iduha amatisu. Kabwira ngo iyi tisu genda uyigereho, ukuremo umugabo ugukwiriye cyangwa umugore ugukwiriye. Bivuga iki? Hari igihe kera bakidoda amakositimu, ariko n'ubumenyi bakiyadoda simbizi. Dusigaye tugenda tugaterura kenshi, ntabwo tukidodesha. Ariko kera izi tugenda tugaterura
ntabwo zabagaho ariko hano mu Rwanda ntitwazigiraga, twaradodeshaga. Waragenda bakabanza bakagupima, bagakora icyo bitaga harya ni patro, abajya badoda bitaga patro, ni patrora, ibintu bagapima bagashyiramo ibintu, bagakata igitambaro bakakiringaniza, noneho wazasubirayo ukipima, bakareba niba ikote ryawe rigukwira cyangwa ipantaro, bakongera bakajombamo udushinge aho ari binini, bakajombamo utundi aho ari bitoya, bakaharambura, noneho bakadoda ikote ryawe rikaza rigukwira. Buriya rero natwe mu mibanire, iyo urongoye umugore ugomba kumwipimaho, kandi n'umugabo ukamwipimaho kugeza igihe muzakwirana, akavamo umugabo umutware cyangwa umufasha ugukwiriye. Aho dukorera amakosa rero ni hehe? Iyo umukobwa aje wibwira ngo baguhaye costume prêt-à-porter, reka mbere icyo bikora byose bikorerwa mu ijambo rimwe, communication, kuvugana. Ukamubwira utumva rero buriya hari ibintu ntakunda, uyu munsi turaza kureba ibintu bimwe abagore bakora abagabo badakunda, hari ibintu ntakunda. Ukamubwira uti rero madamu, buriya ubwo tubana hari ibintu ntakunda. Njya nkunda gutera urwo rwenya, abantu benshi barankosoye ngo sinkarutere, ariko nuko ari akantu kari innocent. Burya simba ashaka gutanga ibintu bikomeye, kuko n'ibikomeye birahari. Uyu mudamu wanjye tugishakana, murabizi abagore bose bakunda gukora salade, cyane cyane abakuriye mu Rwanda. Salade agakora salade agashyiramo ibitunguru. Jewe rero mbabwiza ukuri, ibitunguru ntibijyana mu byo nkabijombora byose, nkabiroba, nkabikuramo, kugeza igihe namubwira ntabwo nkunda ibitunguru birimo salade. Nako salade irimo ibitunguru kubera iki? Ndimo ndamuremamo umugore unkwiriye, sibyo? Iwanjye mu rugo, mvuge nka wa mugabo tujya dutangaho urwenya rumwe na rumwe duseka bavuga butumwa, iwanjye mu rugo n'abana barabizi, sinkunda umuntu uvuga azamuye ijwi, ariko hari ahandi bazamura amajwi kandi bakumva ari normal, kumva nta kibazo. Ariko n'abana b'iwanjye barabizi, ndi hafi aho ngaho, wirinde ntukavuge uzamuye ijwi, warabizi nyine. Iyo ugiye kumbwira ibintu bimbwire neza utuje, niyo byaba bikomeye nk'amabuye, banza ubicuguse mu kanwa, wowe banza utubuze, nurangiza ubimbwire. Naho ubundi nubimbwira urakaye, uzamuye ijwi, umuriro uraka. Jewe ndi explosive, reactive. Iyo utangiye kuzamura ijwi, ubwo nyine iwanjye ujya kurangiza kuvuga, umuriro watse. Ariko ugomba kubimenya, sibyo? Hari n'ibindi byinshi, domene zose, hari ibyo dukunda agomba kumenya akabikora, akaho n'ibyo twanga agomba kumenya akabyirinda, sibyo se? Niyo mpamvu rero Imana irema umugore yavuze ngo tumuremere umufasha umukwiriye. So buri mugabo wese uri hano uze gutekereza uvuge ngo ariko nigeze mbwira umugore wanjye ko biriya bintu ntabikunda, kugira ngo abimenye, abo umufasha ugize ute ugukwiriye. Naho ubundi abenshi Imana yaduhaye amatisi tuyambara dutyo, ukavuga ariko ko imbeho irimo kunyica, nyine wambaye itisi ntabwo wambaye ikote. Banza ugende udode tisi yawe, kuremo ikote rigukwiriye, kandi both ways, n'abagore n'abagabo. Gusa abagabo ubwo mwige kubitubwira neza. So reka rero turebe, ngiye guhera ku kintu cya mbere kivuga ngo ubwoko bw'umugore utihanganirwa n'umugabo uwo ari we wese. Iyi kategori yo nayikozeho ubushakashatsi nsanga abagabo babyihanganira, hari abashobora kubyakira, ariko burya ni kwa kundi umuntu ashinjagira ashira. Number 1, buriya hari umugabo umwe yadukoreye umuti kuko yakoze ubushakashatsi, ariko nabwo bwamugizeho ingaruka. Umugabo witwa Salomo yarongoye abagore 300, yongeraho n'inshoreke 700, agira abagore 1001. Umwe impamvu bamwongeraho nuko mbere yuko ajya muri ubwo bugoryi, mbyita ubugoryi, yari amufite. Kuko Dawidi yapfuye Salomo afite umugore umwe, nawe atagombaga kurongora
kuko yari umukobwa wa Farawo umwami wa Egiputa, kandi Imana yari yarabwiye ngo ntimuzashake abakobwa b'abanyamahangakazi batazabatwara umutima mukava ku Uwiteka Imana yanyu. Noneho Salomo hejuru y'umwe yongeraho abandi 300 n'inshoreke 700. Sinzi uburyo atandukanye inshoreke n'abagore bemewe n'itegeko simbizi, ariko ibyo ari byose yari afite abagore 1,000. Noneho akora statement ivuga ngo mu Mubwiriza ibice 7 umurongo wa 28 avuga ngo hari ikintu nashatse ndakibura. Mubwiriza reka mpabasomere ibice 7 umurongo wa 28 aravuga ngo, nizere ko ntarimo kwibeshya ariho, umurongo wa 27 aravuga ngo umubwiriza aravuga ati dore iki nicyo nabonye negeranya kimwe n'ikindi kugira ngo menye impamvu zabyo, ari cyo umutima wanjye ugishaka ariko sindakibona. He is still searching. Mu bagabo 1,000 nabonye umwe, ariko mu bagore bose nta n'umwe nabonye. Ndaje mbasobanurire iyi statement ya Salomo. Umurongo wa 29 niwo wuzuza ibyo ngibyo ngo dore icyo nabonye gusa niki, nuko Imana yaremye umuntu utunganye, ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Hari ibihimbano ngo ubundi muri version original baravuga ngo God created man simple but man created the complications. Kuki Salomo yashatse umugore akamubura? Namaze igihe kirekire mbyibaza, ariko ngeze aho ndabisobanukirwa uko ngenda nsenga. Imana irambwira ngo ariko ubundi urongoye abagore 1,000 mu myaka 40. Myaka 40 murimo barabikurikirana. Ni mu wayene y'abagore 25 ku mwaka, ni mu wayene y'abagore 2 n'igice ku kwezi. Ubundi wazamenya umugore ryari, uzamugira umufasha ugukwiriye ryari, kandi buri munsi uhindura amakositimu. Ubwo rero nibwo bugoryi bw'abagabo babuze umugore mwiza, bahora bashurashura. Iryo jambo ndarikunda cyane, burya abarundi bagira amagambo amwe njya nkunda, ijambo gushurashura. Abantu bashurashura, abantu bashurashura baba bameze nka Salomo, ntibazigera bamenya agaciro k'umugore, kuko nta mwanya bafashe wo kwiremera umugore ubakwiriye. Aho niho ikibazo cya mbere kiri buriya. Ntabwo abantu bazi yuko buriya ikibazo cya mbere ingo zifite ni abagabo bataremye abagore n'abagore bataremye abagabo. Abakiri batoya murabyumve, sibyo? Nibi uwo mugore wawe imyaka mumaranye ni mikeya aracyaremeka, ariko nujya gufata abamaze imyaka nka 40 burya ukuguru kuba kwaramaze kuremara, ariko no kugenda gutya ntacyo bitutwara, tugucumbagiriraho tu. Hari abantu babyamaze kumera bityo nyine wamubwira ariko se tujyane iryo gufuka bari gorore, atari kuri gufuka twarigendeyeho igihe kirekire kandi ntacyo byadutwaye. Hari ibintu tugeraho. Hari ubwo umugabo akubwira ngo erega niko nyirakana kamera. Umuntu yigeze kubimbwira ndamubwira niba ari na kamera ugamera nabi, bikewe ntibikorana na character yanjye, ngo ni kamera. Ntuzigere ubwira abantu ngo niko umugore wanjye amera, ntuzigere ubwira umugabo wawe ngo niko umugabo wanjye amera, kuko Bibiliya iratubwira ngo ababiri barutumwe, ngo kubera yuko iyo baryamanye barasusuruka, ngo iyo umwe aguye undi aramubyutsa. So ntuzagangarare, turi transformable. Abantu iyo twinjiye mu bwami bw'Imana turoroha, tukaba transformable, tugashobora guhindurwa. Halo, abagangaraye uyu munsi munoge mu izina rya Yesu. Hanyuma
kategori ya mbere y'abagore, ndahera ku bagore mutagomba kubabo. Abagore mutagira gute? Mutagomba kubabo. Salomo rero abo ngabo abagore batagomba kubabo yarabaducukumburiye. Umugore wa mbere umva abwira umuhungu we, atangira abwira umuhungu atumva rero mubwire umuhungu wanjye nuko hano abasore ntabwo baje, sinzi bariheje. Aravuga ati umuhungu wanjye reka nkugire inama, hari ubwoko bw'abagore ujye ubahungira kuri, ariko by the way jewe ahubwo nshatse nanabibwira abagabo, kuko hari ikintu maze kubona, ahubwo abagabo benshi bahano bageze muri faze rero yahana abagabo barika, kandi bamwe batangiye kubarya. Ejo bundi muzumva iyo nkuru nyivuga ngira ngo n'ubwacu nyibabwira hano, nagiye kwinanurira imitsi ngenda inyuma y'abakobwa babiri bagendaga baganira. Rero iyo ngenda mbunza amatwi ndayandarika cyane, nari kuvamo intasi nuko atari ko kazi bampaye kandi sinari kugashobora, kuko hari ibindi byari kwica muri principe zanjye, ariko ngira amatwi yumva. Niyo ngenda mu muhanda abantu bagenda baganira mbacaho ibyo bavuga nkabyumva, kuko mpora ndi alert, mpora ndi maso. None umukobwa arimo kubwira ngo sha ngo kiriya gisaza ngo kiribwira ngo kirimo kirarya umwana, ngo ariko ngo ntikizi ko ari giye urimo kukirya, ngo nzamurya, ngo ibyo nifuza byose ngo nzamufasha hasi aruko mbigezeho. Hagira ngo mugenzi wagiye kumukosora arambwira ngo wazandobesheje. Ndavuga nuri amasaza arapfuye tu yamuryaga ari umwe none wagiye kumusangira. Rero icyo nende kubabwira, Salomo arimo guhana umuhungu we nuko hari imyaka tugeramo, kandi impamvu nababwiye ngo hano ngo abagabo benshi niho bageze. Buriya niwitegereza iyo ugiye kuri katedrali, abantu baparika kuri katedrali baparika ibimodoka binini, atiriste nkiriyo niko byari bimeze. I Remera baparika za Ravofo na za Santa Fe, ariko hatangiye kuzamo za Prado n'izindi zigiye imbere, ariko nizo nkeya. Bikubwira ngo ahangaha ni church igizwe na middle management, ubwo abakora mu mabanki baba bageze ku rwego rw'abadiregiteri. Mbese hari umuministiri usengera hano kiri kuyo baje nk'abashyitsi, ariko hari igihe twateranaga kuri katedrali ukagira ngo ni conseil du gouvernement yateraniye. Kuri katedrali nyine niho ibintu bikomeye biba biri. Aba rero bageze hano hagati kashi ziba zitangiye kuboneka, ukabona abantu mwabonye dutangira hano parking yacu yari ntoya, yari nini nako, none ubu ngubu yabaye ntoya. Mu myaka mikeya parking yacu yabaye ntoya kubera iki? Kashi zatangiye kuboneka. Rero kashi zatangiye kuboneka nibwo abantu babibigorye, nibwo abagabo babibigorye. Agasiga umugore we mwiza, abara ngo uriya mugore wanjye nyine ngo urabona ngo ndamumenyereye. Uramumenyereye ariko tubwira n'ukuri, ubundi niba unamumenyereye aho ujya uhasanga utari umugore. Mujye mumbabarira njye nkoresha ama expression akakaye cyane. Uzambwira ko yabonye umugore ufite amaguru atatu, icyo gihe nzavuga nti wenda ufite good reason, kubera ko ubwo wazaba afite ibitsina bibiri na reserve. Otherwise umugore uwo wasize mu rugo ni umugore kimwe n'uri ugiye gushaka, ariko hari ugiye kwangiza umutungo w'urugo. Kubera iki? Kubera ibisalomo yavugaga ko yari abizi. Natangiye kategori ya mbere mugomba kwirinda. Imigani 7:6, nari mpagaze ku tubambano tw'idirishya ry'inzu yanjye ndunguruka, nuko ndeba mu baswa. Ureba navugaga ngo upfapfa na hana bikuye. Ndeba mu baswa, nitegereje mu basore, mbona umusore utagira umutima anyura mu nzira ikikiye ikibero cy'inzu ya maraya, nuko anyembayemba ajya ku nzu ye, ari mu kabwibwi bugorobye, ageza mu mwijima w'igicuku. Maze umugore aramusanganira,
yambaye imyambaro y'abamaraya kandi afite umutima w'ubucakura. Afite iki? Umutima w'ubucakura. Muri no minsi igisaza tuzakirya, umutima w'ubucakura. Akicisha amagwanda ukagira ngo ni wowe umurya kandi yakumaze. Ngo yari afite umutima w'ubucakura, ni umugore usamara kandi ntiyifata. Ibirenge bye ntibiregama mu nzu ye, rimwe abari mu mayira ubundi abari mu maguriro, ategera mu mahuriro y'inzira yose, aramufata aramusoma, avugana nawe adafite imbebye ati mfite ibitambo by'uko nda amahoro, uyu munsi nahiguye imihigo yanjye, nicyo gitumye nza kugusanga, ninashaka cyane kureba mu maso hawe, none ndakubonye. Ntimwibwire ngo iyi ni indaya yo muri koridoro, uyu ni umugore ufite umugabo. Kuko hepfo aravuga ku murongo wa 20, oya murebe ku murongo wa 18, ngwino dusohoze urukundo rwacu tugeze mu gitondo, twinezeze mu by'urukundo, kuko umugabo wanjye atari imuhira, yazindukiye mu rugendo rwa kure, yajyanye uruhago rw'impiya, kandi azagaruka mu mboneko z'ukwezi gutaha. Ngwino ubunyunganira. Ntiba mu biryogo hari insoresore zabaga barambwira ngo nabunganizi. Muri no minsi hari abagore ngo bakenera bunganizi. Kera babitaga abapfubuzi, ariko ngo baza kubikosora, ngo abagore baravuga ngo ntabwo tuba twapfubye, tuba dukeneye abunganizi. Nabambiya hari abantu muri no minsi barimo gusenyerwa n'abunganizi, abagore batanyurwa kandi mbifitiye gihamya. Byo mvuga byose harubwo ntinya kwigisha, kubera ko mvuga nise ninkomeza kwigisha ntabwo nzajya amenya ibintu byinshi. Ariko hari abagore batanyurwa n'abagabo babo, bagashaka bunganizi. Ariko Salomo akatubwira ngo abo ni abagore basamara, ni abagore b'abapfapfa bashaka insoresore. Niba mutabizi ko bigezweho baranazihonga. N'uyu nguyu yaramuhamagara akamubwira ati ngwino rwose umugabo ntahari, yagiye mu rugendo. Iyo ni kategori ya mbere. Bakobwa banjye ntimuzabe muri iyo kategori. Iyo mvuze bakobwa banjye ubwo ndavuga nk'umupastori, mbwira n'abagore nabo twenda kungana. Ushobora ariko abo twenda kungana bo ngira ngo byararangiye gusa. Umukecuru w'imyaka 66, kera nyogokuru afite imyaka 85 namubwirije ubutumwa, kuko twabanaga. Yari umukecuru ukuze mu byara papa, arambwira ati ariko mwana wa, ati kumbwira ngo nakire Yesu, ati ko njya numva ngo mwihana, ati ubundi hana iki? Ati nari kwihana itabi, ati none naryo narariretse, ati sinjya nk'inzoga, ati ndisaziye sinabona imbaraga ziyimo, ati ko numva ngo bihana gusambana, ati haryo ubwo ugiye ninde wansambanya? Haryo abangana nanjye ubwo menya batakiri muri iyo kategori. Ariko abakirimo ubu bugoryi ntibuzababeho. Uwo ndamusimbutse simukomeje, kuko Bibiliya inamutindaho cyane. Salomo amutindaho. Murebe muri iyo migani igice cya 11 ashyiramo n'amagambo akakaye cyane, umurongo wa 22, kuko iki nicyo kibazo dufite, ngo umugore w'uburanga bwiza utagira umutima. This is our problem. Sinababwira ejo bundi babwira ko abantu bambwira ko ngo mu Rwanda dusigaye dufite tourisme sexuel. Ntabwo yo ndi buyitindeho kuko nababwira byinshi nzi na bimwe mu biyitera umwete, ariko sindi bubijyemo kuko sinshaka ko namwe mujya mu bintu bidafite umumaro. Ariko uzi kimwe mu bituma tugira tourisme sexuel, ikishe Thailand nicyo kirimo kwamva isa n'u Rwanda. Tugira abakobwa basa neza pe, nanjye sigaye mbyemera. Iyo abantu babikubwiye bavuye ahandi, kuko twebwe dukurira mu bwiza bw'abanyarwandakazi tukabumenyera. Noneho umuntu yaturuka hanze akakubwira ariko ati mugira abakobwa beza, uti undi yaza ati mugira abakobwa beza, uti karabaye. Ukamenya ngo noneho icyo ngiye kujya mbigisha ni mube beza, ariko mwe kumera nk'uyu tugiye kubona. Umugore w'uburanga bwiza utagira umutima ni nk'impeta y'izahabu ikwikiye mu izuru ry'ingurube. Ushobora kubyumva nk'igitutsi, ariko ubitekereje neza,
iyi mpeta y'izahabu wayishyize ku mutima w'umusambanyi cyangwa ku mutima w'umusamazi, ubwiza bwe buhinduka bubi kubera ko abukurunga mu byo atagomba kubujyanamo. Ni mubi beza, ariko tubashakira abagabo, kandi mugera mu rugo unezezwe n'umugabo umwe, kuko hari abagore babicyurira abagabo ngo ariko ubundi umugore nkanjye ngo wari kugira ute? Rero kumva umugore abwira ngo umugore nkanjye ubundi wari kumukwiki, ngo ari kunkurahe, ukumva ni feva yamuhaye. Kurongorwa n'umugabo niba waramukunze akakurongora ntabwo ari feva. Nanjye nari umusore ariko wese warantoraguye, ntabwo ari feva. Ariko ntabwo ari madamu wanjye ndimo kubwira, oya nuko mbonye musetse, ntabwo ari feva. Donc abantu rimwe na rimwe bibagirwa yuko we are complementary, turuzuzanya. Nza ndi umusore ukaza uri inkumi, icyo tuba tugiye gushaka niki? Ni ukuzuzanya tugakora urugo rwiza, ukanezerwa nanjye nkanezerwa, sibyo? Icyo rero mucyumve. Hanyuma umugore w'inzadukona muvuyeho sindi bumugarukeho, ariko bamutindaho cyane. Uwa kabiri rero, kategori B, Salomo arandika 17 umurongo wa mbere, aho mu migani, ibintu byinshi yabishyize mu migani. 17 umurongo wa mbere aravuga ngo utwo kurya dukakaye turimo amahoro turuta urugo rwuzuye ibyo kurya ariko rufite intonganya. Utwo kurya duke, sibyo, uriye mu mahoro turuta urugo rwuzuye ibyo kurya ariko rurimo intonganya. Kuko reka mbabwire badamu, hari ikintu abagabo badakunda. Naracekinze nsanga bose nta mugabo n'umwe ukunda ko bamusanganiza intonganya. Kubera iki? Turaza kubibona tugeze muri karite z'umugore. Abagabo bakunda kubahwa. Niyo naba ndi mugufi ariko ndi kagufi nyirazo, ndi iwanjye. Iyo ntashye nkunda kubahwa, ndi umugabo, si byose? Rero iyo ntashye ukansanganiza intonganya. Muribuka Dawidi hari igihe yavuye kuzamura isanduka y'Uwiteka, azamuka abyina, ngo aca ikibungo arabyina, arahamiriza aca umugara. Hanyuma Mikali aramubona, kandi ngo yari yageze aho ngaho kubera ko hari hashyushye, akuramo ikoti arinagira esikoti, asigara yambaye ishati nayo yumvira remereye, ayikuramo asigara yambaye isengeri. Noneho si ukubyina arataraka. Mikali aramureba aravuga ati baba we, dore wa mwami wa Isirayeli mana we, dore wa mwami, dore wa mwami. Rero mbabwire, nabonye ikintu gikomeye. Iriya nkuru ya Mikali na Dawidi yangishije isomo rikomeye. Ubundi Mikali ibyo yari yavuze byari ukuri. Umwami ubyina, Dawidi arahindukira, ubwuzu bwose yari afite buhinduka ububore, buvamo ijambo ribi. Aramubwira ngo ngo jyewe ngo ndibeyura, ngo nibeyuraga imbere y'Uwiteka Imana ya Isirayeli, yansumbishije so n'abasaza bawe, ikangira umwami wa Isirayeli. Ngo kandi ibyo uvuga ngo nibeyuye, ngo noneho ngiye kukwereka ngo nzarushaho kwibeyura, ngo ntiwari wambona ahubwo, ngo kandi ababaja n'abagaragu uvuga ngo bazarushaho kunyubaha. Agomba kuba yarahise asohoka arigendera, kuko Bibiliya iratubwira ngo Mikali abingumba arinda apfa. Rero hari ijambo rifurizinga umugabo neza. Muri psychology baravuga ngo hari ijambo ryemasculating umugabo, mbese rimukamuramo ubugabo bwe bwose agahinduka igishushushungwe. Ijambo ripfobya ryose. Umugabo umwe yarambwiye hirya mu kindi gihugu ngo umugore wanjye ngo ashobora kukwica ataguteye icyuma.
ngo ndaza nagera mu rugo nkamubwira ngo yifasha atya ngo akandeba ngo harangiza akazunguza umutwe akavuga ngo ngwino ngiye kukugagaburira ati nkarara ubusa. Can you imagine umuntu akoze ikintu nk'icyo niyo wamurega muri RIB ntabwo byamufata kuko nta jambo yavuze nta kintu yakoze ariko yakwishe yagusuzuguye mbese akugeza ahantu n'ibyo uvuga byose akwereka ko umudamu yigeze gusuzugura umugabo turi ahantu muri counseling ngeze aho bariye umucishije nawe se madamu niba ushobora kubwira umugabo wawe gutya turi kumwe iyo muri mwenyine umubwira ute umugore upfobya umugabo sibyo niyo mpamvu hariya batubwiye ngo utwo kurya duke turimo amahoro turuta ibyo kurya byinshi birimo intonganya. Ibyo byose Salomo abisubiramo cyane murebe 21 umurongo w'9 aravuga ngo kuba ku gakinga k'urusenge urabona mu rusengero hano reka nkoresha image mushobora kumva ngo aho kugira ngo wicare kuri alitari ngo wajya kwicare hariya hejuru kuri balkoni. Kuba mu gakinga k'urusenge biruta kubana n'umugore w'ingare mu nzu y'inyumba aho kuba mu nzu ya kadastre wajya kwibera kuri balko ubana n'umugore w'ingare umugore nyine wa wundi ugamika ijosi uko ubwo mwatangiye kumva type y'abagore batari pleasing ku bagabo. Hari abagore b'ingare kandi ikibazo dufite muri no minsi barimo barabigisha kwihagararaho ukabingare ugahagarara mu nzu ukabwira umugabo ngo umva ati ngo nkubwire ngo ushobora kwihahira nanjye nkihahira ati ngo nakwicumbikira nawe ukicumbikira ngo ntacyo nkangisha. Ubwo umugabo wawe warangije neza kumuhindura bure umugore w'ingare. Noneho Salomo akavuga ngo kugira ngo bane n'umugore nk'uwo wakujya kwisasira hariya kuri balko akaba ari hurara. Umva noneho nta nubwo no kuri balko kuko iyo hagiye ashobora kugukurikirayo ahubwo aravuga toya kuri balko ni hafi. Mujye ku murongo wa 19 w'icyo gice aravuga ngo kwibera ku gasozi kadatuwe biruta kubana n'umugore w'umwaga utera intonganya ahubwo noneho ukigira akanyarira. Hari abagabo benshi bajya gusenga kubera ko akigira akanyarira kubera ko yasize mu rugo umuriro watse. Ibi rero dushobora kubiseka ariko reka ngende mbaha ingero. Umugabo umwe yarambwiraga ati jewe ati ndongora umugore wanjye sinanywaga itabi sinanywaga inzoga atari ku bungubu iyo ntekereje gutaha mvuye ku kazi. Erega bya bindi bagwira ngo abakozi benshi ngo bajya batekereza no kwiyahura nizo ngo zimeze nabi ziba zifitemo uruhare. Arambwira ati iyo ntekereje ko ngiye gutaha ati mpita ndwara umutwe nkayitera mu kabari ati rimwe na rimwe nkararayo ati ngakaraba mu gitondo usubira ku kazi ntagiye mu rugo. Kubera iki? Aho kubana n'umugore w'intonganya wakwibera ku gasozi kadatuwe. Hari abantu bagorobereza mu kabari kubera ko waba umuriro waka. Yego bashobora kuba barabigizemo uruhare kuko erega izi ngero ni ingero zifatika. Counseling umugabo n'umugore, umugabo afite inshoreke umugore afite amahane. Umugore akambwira ati tekereza ati ngaho mubaze. Umugabo akambwira ati nta kuntu ntagira inshoreke ati uyu mugore agira amahane. Umugore nawe akambwira ati mubaze niba ayo mahane narayagiraga mbere yuko agira inshoreke. Urubanza ntirwananiye kuruca. Kabwira umugabo nise waretse iyo nshoreke atoya nimara kureka inshoreke yanjye se ntareke amahane ati ubundi yazamuye amahane muhungire ku nshoreke ati none ndeke inshoreke yanjye rero hanyuma nimara kuyireka ati nazamura amahane nzajya mpungira hehe mwanyirije urwo rubanza. Bose nkababwira nise wabanje ukagabanya amahane wenda ko inshoreke yayireka atoya ati kindera amahane n'iriya nshoreke sawa byaranze. Rero hari byinshi natwe bitunanira nuko twirarira. Hanyuma reka turangirize kuri uyu mugani 27 umurongo wa 15 nawe uvuga nk'ibyo hanyuma twimuke tujye mu biri positive. 27 umurongo wa 15
umunsi w'imvura nyinshi, umunsi w'imvura nyinshi y'urujojo rudahita, n'umugore w'ingara uvuga urudaca birahwanye. Ushaka kumubuza ni nko kubuza umuyaga, azamufata anyerera nk'amavuta. Ushaka kumubuza gusakuza, aturambuza kuvuga, tigewe ndavuga. Ushaka kumubuza ngo ni nko kubuza umuyaga guhuha. Nabonye abagabo banyagiwe muri nabizi muzajya mubabona bamwe banyagirwa ngo bene uwo mugore ngo ameze nk'imvura y'urujoje idahita. Umugabo akanyagirwa ajya kwibaza icyamukonjesheje, uyu muntu ko twajyaga tubona ashabutse, nawe neza ukabona aragenda konja ntumenye ko araranyagirwa. None bene data bakundwa, ntimuzagaragare muri iyo kategori, kandi niwajya kugira n'uduhane two kwihagararaho. Uyu munsi ururimi rwawe rushyireho akaborose, ntirugahande nk'urw'imbogo. Twebwe twavukiye hafi y'ishyamba bajyaga tubwira ngo imbogo ngo igira ururimi ruhanda ngo yikurigase ngo uruhu ruvaho. Sinzi niba ari byo cyangwa babeshya, wenda wa Pastor Zedi baturanye nazo kundusha bambwira, ariko hari abantu bafite ururimi nk'urw'imbogo. Kubita umugabo neza neza. Uyu munsi mureke indimi tuzoze tuzitunganye, tugabanye ubukana. Icya gatatu cy'umugore udakwiriye, Imigani 12:4 niho soreje. Sinde namuvugeho byinshi kuko niwe udutransitinga tujya muri positive. 12:4 baravuga ngo umugore w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba. I like this. Umugore w'ingeso nziza abera umugabo we ikamba, ariko ukoze isoni ni nk'ikimungu kiri mu magufwa ye. Umugore ukoze isoni rero ni wa wundi ufite biriya byose, usambana, utongana, ariko cyane cyane unasinda. Uzi kubona umugore wasinze bavuga ngo uriya ni wa mugore wa kanaka, umugabo isoni zikamukora. Noneho baratubwira ngo bimera nk'ikimungu kiri mu magufwa. Umugabo agaciro ke kakaba katakaye. Duhereye kuri ibi ngibi rero, umugore w'ingeso nziza azaba ateye ate? Duhereye kuri bya bindi batubwiraga ngo umugore ngo agandukire umugabo we, nuganduka uzirinda intonganya. Hari ibintu abapasitori bajya bigisha jewe ntemera cyane, muzabyumva kenshi bavuga ngo umugore ngo yagiye kwa pasitori ngo amugira inama, ngo aravuga ati ngiye kuguha umuti uvura amahane mu rugo. Ngo aragenda yihina mu nzu ngo azana icupa ririmo amazi, aramubwira ngo nubona umugabo azanye ubukaka n'ubukana ngo ujye usoma kuri uyu muti ujundike. Ukawujundika ufite umugabo ufite amahane, azagukubita amazi uyacire. Kiranjindirana. Ariko Bibiliya iravuga ngo ijambo ryiza riturisha uburakari. Ntabwo guceceka ari umuti. Ijambo ryiza riturisha uburakari. Byoroshye nko gutuza, nawe ntuzamure ijwi ukabona ati sesheri byagenze bite ko mbona utameze neza. Nutuza gakeya akazamura ijwi ukarimanura ku nshuro ya 4, uzumva n'irye ryakurikiye, kuko burya amajwi arenderanya. Iyo umuntu azamuye ijwi wowe ukarimanura, nyuma y'umwanya mutoya nawe araceceka. Nigeze gukorana n'umudirektrice wadutegekaga, niho nigiye strategy. Yari umuntu nyine nawe uvumbuka vuba, ariko nanjye kubera ko niyizi mvumbuka kandi yari umuyobozi wanjye, imvura yatangira kugwa nkifata gutya. Burya jewe iyo ndi buceceke hari ukuntu nuzambona turi nko mu nama, uretse ko ntakijya muri nyinshi, ukabona nifashe gutya, uzamenye ko burya mba nambaye agapfukamunwa. Iyo nama nzayivamo ntavuze kuko umunwa nawe ufunze. Rero iyo nabona gatangiye kuzamura amajwi, twashoboraga guhagararana muri koridoro cyangwa muri ntuza imbere. Hari ikibuga cyabaga imbere ya biro yacu na biro ye, zararebanaga, biro y'abarimu na biro ye. Noneho yatangira kuntonganya nkifata gutya, cyane ko rimwe na rimwe yabaga nandenganya bitandewe nkifatanya. Noneho umunsi umwe aravuga nkamubwira nti nabyumvise,
agakomeza akavuga nti nabyo nabyumvise, aheza ngo ariko uri ibuye cyangwa uri igiti, ngo umuntu arakubwira ntusubize. Ntabwo ariko masere nagusubizaga, cyewe nari ndimo kumva ibyo umbwira, kuko icyo gihe ijwi riramanuka. Ariko cyose icyo tugiye kwiga, reka noneho turebe umugore mwiza w'ingeso nziza abera umugabo w'ikamba. Donc atuma umugabo w'imbese aba proud. Umugore utera umugabo, ubera umugabo ikamba, abasati. Nanone biri mu Migani igice cya 31, uko Salomo yanditse ibitameze neza ni nako yanditse n'ibimeze neza. Nubwo aya magambo atari Salomo yavuze, ariko aya yarimo ari mu gitabo cy'Imigani, kandi igitabo cy'Imigani bakitirira Salomo. Umurongo wa 10, 31 umurongo wa 10, baravuga ngo ariko bene uyu mugore ninde wamubona? Hari ababyeyi bajya bita abakobwa babo ba mutabonwa, burya aba yaranyuzwe, akavuga ati uyu nguyu ni mutabonwa, ufite umugore nyine mutabonwa. N'uwanjye nari kumwita gutya, ariko uwo twabyaye bwa mbere namwise Simbi, ubwo niwe naganishagaho. Aravuga ngo umugore w'imico myiza ninde wamubona? Arusha cyane rwose marijani igiciro, umutima w'umugabo we uhora umwiringira, kandi ntazabura kunguka. Ahora amugirira neza, ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho. Ashaka ubwoya bw'intama n'imigwegwe, anezezwa no gukoresha amaboko ye. Ameze nk'inkuge z'abagenza, azana ibyo kurya bye abikura kure. Abyuka kare butaracya, akagaburira abo mu rugo, agategeka abaja b'imirimo ibakwiriye. Yitegereza umurima akawugura, awutezamo urutoki mu bw'inyungu ivuye mu maboko ye. Akenyerana imbaraga, agakomeza amaboko ye. Abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro, kandi nijoro itabaza rye ntirizima. Afatisha ukuboko rubambo ruriho ipamba, intoki ze zigafata igiti ahotoza. Aramburira abakene ibiganza, kandi indushyi akazitiza amaboko. Ntatinyisha abo mu rugo igihe cy'imbeho, kuko abo mu rugo bose bambaye ibikomeye by'imihemba. Yibohera ibirago by'ibisuna, imyambaro ye n'imyenda y'ibitare byiza n'imihengeri. Umugabo we amenyekana mu marembo y'umudugudu, yicaranye n'abakuru b'igihugu. Aboha imyambaro akayigura, agurira abagenzi imikandara. Imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye, kandi igihe kizaza azaba agiseka atacyitayeho. Abumbuza akanwa k'ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva mu rukundo. Amenya neza imico yo mu rugo rwe, kandi ntabwo ari ibyo kurya by'ubuti. Abana be barahaguruka bakamwita munyamugisha, n'umugabo we nawe aramushima ati, abagore benshi bagenza neza, ariko weho urabarusha bose. Ubutoni burashukana, kandi uburanga bwiza ni ubusa, ariko umugore wubaha Uwiteka niwe uzashimwa. Haleluya. Reka wenda nagarukiriza ahandi uva mwakomye amashyi. Ngira ngo Samari, reka mpere inyuma nzamura, kuko Salomo yarabanje aravuga, arangije ashyiraho conclusion, akora Samari. Icyambere aravuga ngo umugore wubaha Uwiteka niwe uzashimwa, kuko ziriya ngeso zose bashyize hariya hejuru ziva mu kubaha Uwiteka. Umugore wubaha Uwiteka niwe uzashimwa. Kubera iki? Igituma umugore azubaha umugabo niyo yaba atubahitse, nuko yubaha Uwiteka. Kavuga ngo nge kuko nubaha Uwiteka, mpamagarirwa kubera umugabo wanjye ikamba, aho kumubera ikimungu mu magufwa. Kubera abagore b'ibimungu ushobora no kukumunga, kandi abantu baza rwose akigira nyoni nyinshi akaba mwiza, ariko ikimungu cyakuriye. Uyu rero wubaha Uwiteka abazi ngo niyo ibi nabikora abantu batandeba, Imana irandeba. Reka mbabwire, muri ibi bintu byose dukora, ijambo ribigenga byose ni ukubaha Uwiteka. Uyu mugore rero wubaha Uwiteka hari izindi ngeso afite. Icyambere baratubwira ngo ni umugore wita ku rugo rwe, akamenya imyambarire y'abana, akamenya n'iy'umugabo, ndetse yita ku rugo rwe. Si ngombwa yuko atera ipasi n'ibindi byose,
ashoboye kubikora yabikora, atashoboye kubikora ntiyabikora, ariko agomba kumenya uko urugo rwe rumeze, kuko buriya ubishaka utabishaka. Abagabo nubwo twirarira, we are bad housekeepers. At least twebwe imico twarerewemo ibintu byo kwita ku ngo ntibiratwinjira mu maraso. Ariko naje gusanga n'abazungu nubwo babikuriramo hari ibibananira, ibintu byo kujya gutondeka utuntu tugasa neza, ukabona urugo rurasa neza. Burya hari ibintu abagore baturusha, kuko twebwe turi rational, abagore kenshi bakaba emotional and intuitive. Tubishaka tutabishaka niko Imana yaturemye. Nzabyemera yuko byahindutse umunsi nzakora ku ruhu rw'umugore nkumva ruhanda nk'urwanjye. Burya hari softness Imana yabashyizemo, kuko mugomba koroshya ibyo twebwe twakomeje. Uyu mugore yita ku rugo, uyu mugore yita ku bana be n'abari mu rugo akabamenya. Uyu mugore batubwira baratubwira ngo ni umugore w'umwiringirwa, ngo umugabo we amugirira trusted by the husband. Abagabo benshi ntibizera abagore, ariko nibwira yuko impamvu batabizera nuko baba bataragize umwanya wo kurema icyizere muri bo. Ingo nyinshi ntizivuga, umugabo aba mwisiye, umugore akaba mwisiye, nubwo rwose baba batakora nabi, ariko ntibagira umwanya wo kubaka trust, ngo wumve yuko umugore wawe umwizeye nawe akakwizera. Ariko hano batubwiye ngo uyu mugore, ngo umugabo we aramwizera, umutima w'umugabo we uhora umwiringira, ku murongo wa 11 batubwiye. Kandi kubera ishema azana mu rugo rwe. Icya gatatu, ni umugore uri hard working. Hari abagore b'abanebwe baba bari aho gusa, ari abanebwe, ari aho uryama ukabona arakurura telefone, ari umunebwe, urugo rwe ruri aho ngaho, umwanda watoye umurongo ari aho ngo arimo kureba filime, kazi umuntu. Ariko batubwiye ngo uyu mugore we ngo abyuka karagakenyera n'imbaraga, ntabonebwe buri iwe hasa neza. Noneho umugabo ngo bikamuhesha ishema. Umurongo wa 20 wari kubira ngo umugabo we 23 amenyekana mu marembo y'umudugudu yicaranye n'abandi bagabo. Abatari ko uyu mugabo kabisa uzumva n'abakora ngo uyu mugabo agira uyu mugabo afite umugore, kuko barakureba bakabona nyine udadiye, nkuko kaza ubwenge ajya avuga, kabura umugabo udadiye nyine, kuko ni muhira. N'abanyarwanda bajyaga babivuga ngo ukurusha umugore agira ati akurusha urugo. Barabimenyaga bagati iyo umuntu yakurushije umugore akurusha urugo, kuko burya imbaraga z'urugo rw'umugabo ziva mu mugore yasize inyuma. Abongereza baca umugani ngo behind every great man there is a great woman. Kandi koko naje gusanga ari byo. Iyo utangiye kuzamuka umugore wawe ntagutera inkingi, ashobora kwitaza ukikubita hasi, isoni zikagukwa. Hari igihe utahise yagukubise, bikamubwira abadamu, umva nubona umugabo atashye isi yamukubise, nawe ntuzamwongereremo inkoni. Hari igihe utahise yagukubise ukeneye umuntu wicaye mu rugo ugutegereje akakunga. Nawe isi yagukubise utashye usanga bagutegereje n'inkoni. Uzi gukubitirwa hanze ugakubitirwa no mu rugo, icyo gihe ushatse wava niba abandi bavuga ngo batekereje kwiyahura, kuko bamukubitiye hanze ageze no mu rugo bamukubitira yabura aho ajya, yumva igisigaye uko yakwiyahura, uretse ko yabuze kuraje yo kubikora. Ariko baratubwira ngo uyu mugabo ufite umugore umeze utyo ngo agendana ishema. Uyu mugore umurongo wa 27 amenya neza imico yo mu rugo rwe, ntabwo ari ibyo kurya by'ubuti, hard working, ariko akita no kuri culture y'urugo rwe, kuko ni ubu hari kenshi abana be baharaguruka bakamwita munyamugisha, kabatera ko mama atugwa neza. Hanyuma n'umugabo nawe akavuga ngo abagore benshi bagenza neza, ariko wowe urabarusha bose. Ariko ngira ngo akabagabo natwe dukwiye kukiga, sibyo ra? Abadamu ubwo mvuze nabi, kariya kantu natwe tukize tukajya tuvuga ngo abagore benshi bakora neza, ariko wowe urabarusha. Kuko ngira ngo abagore benshi barakora, ariko ntabwo babona credit y'ibyo bakoze, ngo tubashimire, bashimire rwose, bashimire ibyo yagukoreye, yemera wenda abandi barakubenzeho akakwemera,
deje aho niho wagombye gutangira umushimira, umushimire ko yaje mugafatanya mukagera kuri byinshi, umushimire ko yakubyariye abana, umushimire ko yabongeje ntabate, umushimire ko atakuretse nubwo n'amafuti yawe, umushimire, wongera umushimire ubwo tuvuga abagore bagera neza ariko wowe urabarusha. Amina. Ibyo nibyo bihembo by'abagore bagenza neza. Nimwirinda bariya abagabo banga, mukaba bangaba Imana ishima. Number 1, umugore w'imico myiza iva hehe? Mu kubaha Imana. Umugore umenya urugo, domestic support ku mugabo. Naba nagiye nkabanze ku rugo rwanjye ruri safe. Umugore wita ku bana ku buryo n'abana bamwita munyamugisha. Umugore wungura umugabo inama, urugo rwabo rugatera imbere. Kuko urabona hano impamvu uyu mugabo agaragara neza out, nuko uyu mugore ngo amwungura inama, noneho yagera mu bandi bagabo bakamubaha kuko urugo rwe rumeze neza, kuko afite umugore wamugiriye inama, cyane cyane ko nawe ari umukozi. Abagabo bamwe ikosa bakora, bigira inama kandi Imana yarabahaye umufasha. Ubundi buriya mwabishyize hamwe byose byaba byiza. Imana ibaha umugisha. Rero reka ngarukiriza aha ngaha, ariko nongere nshimangire mbwira abadamu, iriya territory, iriya zone, kiriya gice Imana yashyize hanze ikavuga ngo umugore wese ushaka kubaka urugo azirinde gukandagira muri iyi zone. Number 1, ntuzaba umugore usambana. Number 2, ntuzaba umugore ufite ururimi rutyaye nk'inkota. Number 3, ntuzaba umugore usinda ngo ukoze umugabo isoni. Ariko noneho muri positive, uba umugore ubera umugabo ikamba, utamupfobya ntumusuzugure, umugandukira. Kumugandukira ntibivuga ko umugaragu we cyangwa umuja we, ahubwo bivuga ngo uramwubaha ariko ukamwunganira. Amen. Hanyuma ukaba umunyamirimo, ukamuha domestic support, ukamushyigikira mu rugo, ukamenya isuku y'abana, ukamenya isuku y'ibyombo n'ibindi byose. Hanyuma warangiza ukitwa umunyamugisha, n'umugabo wakajya kukubwira ati abagore bose bagenza neza, abagore benshi bagenza neza, ariko iyo murebye urabaruta. Rwose njya nkunda Anete yajya avuga ati ngondo wanjye. Natwe buri mugabo wese yagombye kubwira umugore, bakamubwira tumva abagore bose ndababona bagenda hariya, urabaruta, sibyo? Reka dusenge Imana. Ariko uyu mugoroba dutahana icyo ngicyo, buri mugore wese abera umugabo w'ikamba. Ariko natwe abagore bacu reka dutahe rwose twiyemeje, niba mwazanye, nimugera hanze cyangwa nimugera mu rugo, mugire tumva amadari kamubwire kamwe ka compliment, urabaruta, sibyo? Urabaruta. Ndamutse nongeye gushaka niwe nashaka, sibyo? Rwose ndamutse bibaye na ngombwa ko nongera gushaka niwe nashaka, nta kumpindurira. Reka rero dusenge Imana, mureke twubakire ijuru rito. Amen. Tuba abagabo bera imbuto z'umwuka, tuba abagabo basa na Yesu, tuba abagabo bakunda abagore bacu, tuba abagabo barera abana bacu, tuba abagabo bita ku ngo zacu, tukazirinda, tukazihahira, tukamenya ko zimeze neza. Hanyuma abagore namwe muba abagore bubaha Uwiteka. Urumva twese turagaruka munsi y'ubutware bwa Yesu. Muba abagore bubaha Uwiteka, ko ngo umugore wubaha Uwiteka niwe uzashima. Hanyuma nimugera ku bagabo banyu mububahe, mwe kubabwira nabi, mwe kubakerenza, mwe kubakuramo ubugabo, mwe kubakamura. Hari ijambo mu Cyongereza bagira tutagira mu Kinyarwanda,
muri psychology ya marriage baravuga ngo hari igihe umugore yimasculating umugabo, mbese umugore yambura umugabo ubugabo bwe akamuhindura ikindi kintu, emasculated. Ariko mu abagore bita ku rugo, mu abagore bita ku bana, mu abagore bita ku bagabo mukababera ikamba, hanyuma twese niduhuza ibyo ngibyo bizahita bitungana. Ariko mwibuke ibintu ababwiye, it's a kingdom principle, ni amahame yo mu bwami bw'Imana. Abari hanze yabo ntibibareba, ariko niba mushaka ko bibi byanyu, uyu munsi mwakire Yesu nk'umucunguzi n'umwami, kandi mu mwimike abo mwami w'ubuzima bwanyu n'uw'ingo zanyu. Naho ibindi, ibi byose tumaze iminsi twiga nibyo mu bwami bw'Imana, ntabwo ari byo hanze mu isi. Dusenge Imana. Ariko niba wumvise hari icyo umwuka yatunzeho agatoki, hari ahantu mu kijima umwuka yatunze itorusha, ubwira Imana ngo Mana umbabarire, najyaga nihagararaho, najyaga mvuga nabi, najyaga nsanganiza umugabo intonganya, ariko uyu munsi numvise ijwi nditabye. Turagushimye mwami wacu Yesu Kristo, icyatumye uza mu isi nuko wari ubizi. Iyo amafaranga aba ashobora gucungura abantu, ntabwo wari kubabazwa ku musaraba, wari kuyaduha kuko uzi no kurema. Iyo amazu meza n'ubutunzi bwose twifuza ku isi waba ushobora kubaka ubuzima bw'umuntu bukubaka urugo, ntabwo wari kujya ku musaraba, ariko wagiye ku musaraba kugira ngo urihirire ibyaha byacu. Ibi ngibi turimo kwiga rimwe na rimwe tubivukana muri kamere zacu, tukavuka tugasanga iwacu bavuga nabi, natwe tugakura tuvuga nabi, tukazasaza tuvuga nabi. Ufashe buri muntu wese uwo wakoze ku mutima ku bw'iki cyangwa kiriya, kandi twese ari abagabo ari abagore, ntudusige. Ubwo ugenderera abandi ntugire uwusiga. Kandi iyi minsi, iki cyumweru Mana turasenga, muri ino minsi urabizi ingo nyinshi zimeze nabi, izimwe ziracumbagira, izindi zirimo zirasenyuka, zirimo zirashya. Uzimye ingo, ari abari aha ngaha muri uru rusengero n'abandi bari hanze, utugenderere. Buri wese yisuzume, yumva uruhare afite mu buryohe cyangwa mu busharire bw'urugo rwe, udutere kwihana. Ariko natwe twihannye uduhe guhinduka, ko ntabwo turagera aho Satani adatera imijugujugu, ntabwo turagera aho Satani adatera amabuye, ntabwo turaba nk'uko tugomba kumera, kuko n'ijambo ryawe riravuga ngo uko tuzasa ntikurerekanwa, ngo ariko niwerekanwa tuzasa nawe. Rambura ikiganza cyawe rero ukore kuri buri muntu, utubwire ibitureba, udufashe kugira ngo duhinduke, niduhinduka duhindura ingo zacu, ko ni mu izina ryawe dusabye Umwami wacu Yesu Kristo, amen.